sheri wagisaza ntukabone imbwa iryama byishinyitse ngo ugere ngo irishimye nta soni ibyo byari birimo uraza uduhabiriza mu kavumo kacu sha urashaka umuvumo w'abasaza umuvumo nyabakese kugira ibyo ubukire bw'akarande si isezerano umurage w'ubugware ntugire igitabo uwaba muzima yakamirwa n'amaboko agatarama mu bandi bagahuza imigo. Neza ni biswi neza nanduye ni nk'uko abyaramo Marita we Marita Marita we bite byawe akosha ntabwo mwayogoje no kahise muyiba yabyaraye nuko biba bimeze kuzivaho rwose umukobwa wanjye kuko nsanze yagiye kubera ibiyoga mbanywa n'iki
amajerekani yose arahari, isuka irahari, umuhoro uhari, ntaho yaba yagiye gusa kuko ndakora iki nyamushakira yewe amajerekani yose nta habe yose yuzuye amazi no mvuge ngo yagiye kuvoma. Ndacyanabyibuka mukabyara nuko imyaka ishize ari myinshi. Yabaye umurayi neza neza neza. Ifumbire ndari kuzaho iki koko? Nzana akantu mu nzu. Nagure. Ubundi kunakuze muri ino karitsiye wagisaza ntukabone imbwa iryama byishinyitse ngo ugere ngo irishimye nta soni. nibyo byari birimo uraza uduhabiriza mu kavumo kacu sha ko gisa n'ibyanwa bibi. nese nibyo byari birimo. Vuga neza sha saza ngo ntawe uzabakubita hano. Abuja. Abuja. Naramutse. Abuja, reka bakire mu bayeho neza mwamukiryamye. Iki? Tayizanyaga kariso kanjye nta njya nzindukana. Uzi? Cyo batazapfa kugifura cyo. Ntabwo namuha kariso kanjye kazantora imvuga mu menyo. Imbeba zanteye musara. Numvise ko kugura undi mukandara ndabona ushaje. Mbona amafaranga. Cyavugara. Ese ni wowe? Yego ni njye. Waramutse? Waramutse neza. Siko nzindukiye bite byawe? Narinje ngo njye kukuvomera aya mazi. Yego. Kangurebere ijerekani. Nazindutse cyane se ubu? Sha urankanguye wowe. Ubu ngubu njyewe umunsi mba mugejejemo hagati. Kabakire mubayeho neza we. Ngaho kintu kandi muri tubanguke. Nta kibazo. Dore cyane kimaze iminsi kimbeshya kandi dore irasa nabi ugerageza ucisheho akantu. Ese mabuja ubundi ubu ujya kureba nturo kubera iki ko nanjye mba mari icyo kiraka mba nyikeneye jya ukinyihera muri iyi minsi tugiye kujya twikoranira kuko mbona nturo yarigize. Nta kibazo rwose niyo haba saa 8 z'ijoro njye amazi zageza. Nta kibazo ngaho ihute ndayikeneye nkeneye koga aho nshaka. Yego mabuja.
ukomeza uvuge se Ako, urashaka kumuvuma basaza? iki se hasi mazaba Ako wa mwana we. ukomeza ibisaza Urashaka kumuvuma basaza? uvumo nyabakisa dara kugira indundirije umwana yoga caracara yoga cane indishi akenyegeza ibisabo wirira wihogora aya mabuje ntabwo natinze amazi nyakuye pfiriye hasi mu gishanga hamwe ku mugezi ntahere yabuze se ntahere ngaho mpereza mushyirire mu nzu oya yimpereze nyishyiriremo piye yimpereze nta kibazo uzajya ikorana n'amafaranga yawe oya nta kibazo piye ushaka amata ikivuguto umuranda yaguha wihoreze ibiki vana mu yavava Ako wa mwana we ko. ako mwana ibikisha mwana ibi ni ibiki uba wambaye hano muze kuduteza inoza ibibazo gusa kigo tukuntu gisa Mundebera. Wowe uretse wowe uretse. Ibintu ukora. Muza mukubita basaza wowe. Nakuvumye wowe. ubukire bw'akarande si isezerano umurage w'ubugware ntugire igitabo uwaba muzima yakamirwa n'amaboko agatarama mu bandi bagahuza imigo naburana n'abakire kazi ukawagire kwirira ngapfiye ngahakira
mabuja ijana koko Yose wagira ngo muhemba ngashire kandi mabuja rwose nawe ibintu mabuja koko ijana n'uburyo amazi yahenze amazi ntabwo urebye ahantu nyakuye mabuja n'ukuri ko Imana basi wagakwiye no gushyiraho na senga nta kibazo nyine ubutaha rega tugiye kujya dukorana ibintu byinshi uzajya unzanira n'inkwi nzajya nguha akazi buri munsi sibyo dore nturoyega yigize nabi buriya ntabwo nzongera gukorana nawe nta kundi nyine se nagira gute ariko basi ubutaha basi ujya umpa nk'iryita ubutaha nyine nzajya nyaguha ariko ihangane utwarayo ngayo nta kibazo saa murakoze ubwo nyine ugiye unkenera wajya umbwira ntacyo nkaza nta kibazo nzajya nkubwira saa murakoze sawa koko ko ngukunda wagarutse koko Marita we Marita wagarutse koko Marita wagarutse koko rega gahinda we unamubwiriraga iki nabi koko Marita nkunda garuka ngwino sinkwanga Marita nkunda ngwino hano papa wawe aragukunda Marita nkunda Marita nkunda mukobwa nabyaye mukunda ngwino hano nanga yanjye wanyumviye ko kakanyumva akagaruka